Ntekereza mukavuga ngo muntumire, mbihaye agaciro. Ndagira ngo mbashimire rwose, mwarakoze. Kandi by'umwihariko mbabwire ko yangezeho muri gereza aho narindi, araza aransura. Mushumba arambwira ngo ni mu izina rye, mu izina ry'itorero, angezeho kugira ngo ambwire ngo pole kandi nkomere. Mushumba, ndagushimiye, ndagushimiye n'itorero muri rusange, ndagushimiye. Ndishimye guhura namwe bashumba, mwakoze cyane. Mushumba nasanze abwiriza, mwakoze kandi ijambo ryadufashije. Tugize amahirwe adasanzwe yo kongera kwibuka neza ko tudakeneye gusaba Imana, ahubwo dukeneye gusabana. Samene amena. Tukoze. Twasabana ikaduha ibyo twari busabe, kubera yuko ubusabane ubwabyo ari ugusaba. Semeni amena. Haleluya. Mwakoze, Pasita Bizimana, turishimye, turishimye. Ubu busabane ni bwiza. Ni umupasiteri muri ADEPR. Twarabonanye, yaradusuye, yaje ku munsi w'ibyishimo twagize w'ifete hariya, turabizirikana. Muzehe, Imana ibaha umugisha. Ndashima Imana ku bwa mushiki wanjye wari warakoze ikizame cya leta kimwe n'abandi babikoze, nawe akaba yarabaye mu batsinze. Imana ishimwe. Gigi ari hano, kandi ndashima Imana ko bahurutse baje mbere yacu, kuko naciye mu rugo kwa muzehe, baza mbere. Bageze kuri sitasiyo imvura irabafata, ibafashe bakampamagara, kandi natwe twari twuzuye mu modoka twari turimo. Ndavuga ati: "Aba ngaba reka turebe imbaraga zabo bafite zo gusenga. Niba bakizifite koko baraza guhata baruhe bahagere, kandi niba ari ntazoga barasubira imuhira." None bahurutse, Imana ishimwe. Gigi, turashima Imana kubwe, yabonye diplôme, Imana ishimwe. Na mukuru we arimo aragraduatinga muri uku kwezi, asoza kaminuza. Iyo yose ni imirimo yakoretse muri bya bihe. Ndahari, ariko njyewe munyumve neza, ndahari, ariko Imana ibera hose icyarimwe yo ihari. Ihari, iyo ihari, ihari yo. Ese ko mfite byinshi ra? Mfite byinshi. Reba umwanya wonyine gusa ushize wo gushima. Dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 14, umurongo wa 26. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 14, umurongo wa 26, uri ahantu hazwi cyane. Haravuga ngo: "Ariko umufasha, ariwe Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose." Ariko umufasha, ariwe Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, virgule, abibutse ibyo nababwiye byose. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, nagiye muri Ezekiel cyangwa Ezekiya, Ezekiel ni umuhanuzi, igitabo cy'umuhanuzi Ezekiya, igice cya 37, murongo kanishake somo wa mbere n'uwa 10. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuye amagufwa. Ndahita nsimbuka nje ku wa 10. Aravuga ngo: "Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane." Amen, amen. Amen. Nifuje kutabafata umwanya munini cyangwa ngo mbahe ibintu byinshi. Ndashaka kuvuga gatoya ku mpamvu zigomba gutuma tugumana n'Umwuka Wera. Hallelujah. Amen, amen. Amen. Nari kuvuga ibintu bitandukanye cyane, ariko nyuma y'amatopiki numvaga arimo ndwaniraho cyangwa ndwaniramo, umukozi w'Imana asanze aganira. Ntangira kwibaza ngo niki kijya gituma abantu badashobora kumenya uwo babwira ikibazo cyabo, bakakibwira Gihazi. Ndongera ndibaza ngo ese niki gituma dufite inyota yo gusaba cyane, tudafite inyota yo gusabana n'Imana? Ngo ndangize nsanga igisubizo ni uko abantu benshi batemera kugendana cyangwa no kuyoborwa n'Umwuka Wera. Tuvuge ngo haleluya. Atukuzwe. Ndavuga ibintu 13 mu minota mike, ibintu 13 dukeneye kumenya ku Mwuka Wera kugira ngo dukomeze tugendane nawe. Ndavuze ngo haleluya. Atukuzwe. Wazamura ibiganza tukavuga ngo haleluya. Haleluya. Ibintu 13. Umwuka Wera ndimo mvuga ni umwuka, umuntu wa gatatu mu Butatu Butagatifu, kuko twebwe dusenga Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, niwo ndimo mvuga. Umwuka Wera ndimo mvuga ni wa mwuka wabayeho mu Isezerano rya Kera, abaho no mu Isezerano Rishya. Ni Umwuka Wera mu Isezerano rya Kera wazaga mu buryo buri temporary, cyangwa se mu buryo bwa rimwe na rimwe, ariko mu isezerano ry'ubu akaba ari umwuka twahawe kugira ngo tugumane nawe. Semeni amena. Atukuzwe. Twamuhawe kugira ngo tugumane nawe, kandi ngo tubane nawe nk'umufasha, tubane nawe nk'umuyobozi, tubane nawe nk'utwereka uwo tugomba kubwira ibyacu, nk'udusobanurira ibyo tudasobanukiwe, kandi nk'utwigisha ibyo Yesu ngo yakundaga kuvuga. Tuvuge ngo haleluya. Atukuzwe. Uwo niwe ngira ngo mvugeho ibintu hafi 13, nindangiza niyicarire. Nshobora kutabijana mu bipande byinshi, ariko nkavuga bike mu byo umwuka nanjye yansobanuriye bijyanye n'Umwuka Wera. Tuzamure ibiganza tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Mwuka Wera narivuze, mu Isezerano rya Kera muzasanga yarazaga, akaza afite igikorwa spécifique kimwe kizwi. Mwuka Wera amanukiye aje gufasha ku isi, yarangiza ntiyongere kugaragara. Yego. Yego. Ntiyongeraga kugaragara, ahubwo yazanwaga n'igikorwa kimwe, ntiyongere kugaragara. Iyo usomye igitabo cy'Abacamanza, ugasoma amakuru ya Samusoni, ukayasoma neza, ukagira ngo mu mirongo ya 15 cyangwa na kane aho ngaho, hazavuga ngo Samusoni yigeze kugenda, ngo ageze ahantu ahura n'Abafilisitiya, ngo amaze guhura nabo, ahuye nabo, ngo bamusanganiza urusaku rwinshi rwinshi rwinshi. Semeni amen. Atukuzwe. Bashaka kugira ngo bamufate. Nanze gusubira mu makuru ye yose, kuko icyo nshaka kuvuga, ndashaka kuvuga Umwuka Wera umanuka agakora, yarangiza agasubirayo. Semeni haleluya. Haleluya. Ngo arangije ngo kubabona, abona mu gihe ibintu bimukomeranye, ijambo ry'Imana rizavuga ngo umwuka w'Uwiteka ngo amuzaho. Atukuzwe. Tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Amaze kumuzaho, amuha imbaraga, amuhaye imbaraga, abona gufata ka kasaya. Semeni amen. Atukuzwe. Akakubitisha abantu 1000, bagwa aho ngaho ako kanya, bagwa aho ngaho. Umwuka w'Imana wari umanutse ako kanya kugira gusa ngo uze gufasha Samusoni igikorwa kizwi kimwe kiri spécifique. Haleluya. Ni amagambo menshi aho ahari, ariko ubu ni uwuhe tuvuga? Turavuga umwuka wamanutse kuri Pentekote, turavuga umwuka wamanutse kuri Pentekoste. Oh haleluya. Haleluya. Iyo usomye ubutumwa bwiza, hafi bwo yabaye bwa Yohana, abavuze bose ku kuzamuka kwa Yesu Kirisito no gusezera abigishwa be, yagaze ababwira ngo birankwiriye ko ngenda, ngo kuko ntagiye ntimwabona umufasha, kandi nimara kugenda Data azaboherereza umufasha. Akongera akababwira ngo ntabwo mbasize nk'imfubyi, ahubwo mbasigiye umufasha. Ariko akababwira ngo ibyo byose bizaba maze kugira gute? Njyewe maze kuzamurwa. Haleluya. Tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Bibiliya ikangaragariza, ikambwira ngo Yesu arapfa, arazuka nyuma y'iminsi 3. Nyuma y'iminsi 3 amaze kuzuka, yiyereka abigishwa be, arabikora, yiyereka abigishwa be, iminsi 40 yose irashira. Nyuma y'iminsi 40, tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Wanyeretse ineza. Ineza, wanyeretse ineza. Wanyeretse ineza. Ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Tuzamura ibiganza tuvuge ngo haleluya. Umwuka Wera yabasezeranyije nyuma y'iminsi 50, ubaze iminsi 40 n'indi minsi 10. Semeni amena. Umwuka Wera uhurirana n'umunsi wa Pentecoste, kuko bari basanzwe n'ubundi baterana kuri Pentecoste. Bose bari mu nzu, bose bari mu nzu barya, 11, ndetse na Matiyasi bari bamaze gutoranya wasimbuye Yuda, nawe yamaze kwivangamo, n'abandi bose bari bamaze kubwiriza, Umwuka Wera arabamanukira. Umwanditsi w'igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa akababwira, akabakandika, akavuga ngo bose bari hamwe, rimwe, kabiri, mu mwanya umwe, gatatu, bahuje umutima. Ngibi ibintu bijya bisabwa kugira ngo Umwuka Wera amanuke. Abantu barashaka kugira ngo Umwuka Wera amanuke kubera yuko gusa bahuye na bene wabo, abandi bakifuza ko Umwuka Wera amanuka kubera yuko bujuje inzu y'amakaro. By the way, mwarakoze cyane, mwarakoze cyane, mushumba, mwarakoze cyane kubaka inzu nziza nk'iyi ngiyi. Mwarakoze. Ariko ndagira ngo nongereho iki kintu ngo Mwuka Wera ntashobora kumanuka kubera yuko plafond isa neza, kandi Mwuka Wera ntashobora kumanurwa n'amakaro asa neza. Mwuka Wera ntashobora kuza muri uru rusengero kubera yuko muri aba Foursquare, kandi Mwuka Wera ntashobora kuzanwa nuko gusa mufite umushumba umeze uko ameze. Nta nubwo Mwuka Wera ajya azanwa nuko hari imbeho nyinshi bisaba ko mwifubika. Oya, ntabwo Mwuka Wera ashobora kuzanwa nuko abana bawe barimo batsinda cyangwa bagenda neza. Mwuka Wera ajya azanwa nuko abantu bari mu mwanya umwe. Nibyo. Semeni amen. Haleluya. Kandi kuba mu mwanya umwe ni muri cya gihe itorero ryose rirangariye gusa kugaruka kwa Yesu Kirisito, ridafitemo amacakubiri, ridafitemo kurwana, ridafitemo amakimbirane, ridafitemo ubugome, ridafitemo kugambana, ridafitemo kugirirana nabi, ahubwo bakaba mu mwanya umwe, bari hamwe. Oh, haleluya! Bari hamwe physically, bari hamwe physiquement, cyangwa se bari hamwe mu buryo bugaragara nk'uko turi kumwe, ariko bafite ibindi bibiri bitandukanye n'ibyacu dusabwa kumenya niba tubyujuje nyuma yo kwisuzuma. Amen, amen. Bari hamwe mu mwanya umwe, mu mwanya umwe. Uku nubwo mubona turi mu mwanya umwe ubu twese, kubera ko nta n'umwe uri muri Amerika, tukaba turi muri Afurika, kandi tukaba muri Musanze twese. Ubu ni saa 12 n'iminota, njyewe nta saha ndebyeho, n'iminota murimo mureba 40. Ni urugero ndimo ngira ngo mufate. Ubu ni saa 12 n'iminota 40, ariko ntabwo turi mu mwanya umwe, kuko kugira ngo tube mu mwanya umwe birasaba intekerezo ziri mu mwanya umwe. Ntabwo kuba mu mwanya umwe ari ukuba abantu bose ngo bicare muri iyi ntebe bayirundemo, cyangwa nka kwa kundi bageze bashyira ibintu mu mufuko bakabirundamo. Ntabwo ari bwo mu mwanya umwe, ahubwo ni uko intekerezo zacu ziba mu mwanya umwe. Nibyo. Oh, haleluya! Halo maelo Kandi sangena. nimubitekereza muraza gusanga ntacyo tuma abantu bari mu mwanya umwe badahuza umutima. Cyane. Nta cyatuma abantu bari mu mwanya umwe badahuza umutima, kuko kuba mu mwanya umwe mu ntekerezo, intekerezo zacu zose zigatuza, zarangiza zikavuga ngo twizere Imana imwe rurema, kandi iyi Mana iyo ivuze biraba, iyo itegetse birakomera. Iyi Mana ni Imana itagomba kugereranywa n'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni, yarangiza ntigereranywe n'izindi mana izo arizo zose. Amen, amen. Amen. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo izindi mana zose ni ikinyoma cyuzuye. Zose ikinyoma cyuzuye. Izindi Imana zose ikinyoma cyuzuye. Izindi mana zose ikinyoma cyuzuye. Haleluya! Ntigereranywe n'izo mana, mukaba mu mwanya umwe wo kuyizera, mukaba mu mwanya umwe wo kuyikorera. Nta cyatuma abantu badahuza umutima, ariko ubu ntabwo abantu bagihuza umutima. Semene amen. Amen. Semene amen. Amen. Abantu biragoye kugira ngo bahuze umutima. Kandi abantu baramutse bahuje umutima, ibibazo byagabanuka. Bashumba, abantu bahuje umutima guteza niki cyatuma? Kuko abantu bahuje umutima, iki gitabo bose bacita igitabo. Munyihangane mbajanyeho gato mu bintu biri philosophique. Abantu iyo bahuje umutima, iki gitabo bose bacita igitabo, ariko iyo badahuje umutima, umwe azacita igitabo, undi akacita ikayi, undi akacita intebe, undi akacita imeza, undi akacita intebe. Nicyo gituma abantu bavuga bakanyuranya, bagasa n'abasubiye kuri wa musozi w'ibaberi aho indimi zanyuranye. Abantu baranyuranye. Ntabwo Umwuka Wera ashobora kuza ahantu hari indimi zinyuranye. Nibyo. Mu gihe cyo kubaka itorero, mu gihe cyo gukora ibikorwa nk'ibi, mu gihe cyo gutanga amaturo n'icya cumi, abantu baranyuranye. Muri icyo gihe abantu banyuranye gutya, ntabwo Mwuka Wera ashobora kumanuka. Mwanyemerera tukazamura ibiganza? Atukuse. Twazamura ibiganza tukavuga ngo: "Mana, tubabarire kudahuza mu izina rya Yesu." Mana, tubabarire kudahuza mu izina rya Yesu. Garura umutima wacu wuhuze wa Mana. Garura umutima wacu uhuze wa Mana. Uyu mwuka niyo ndimo vuga. Uwo mwuka wamanutse uwo munsi bahuje umutima, bari mu mwanya umwe kandi bari hamwe, niwo nimo ngira ngo mvugeho utwo tuntu cumi na tungane. Semeni amen. Amen. Kuko kuva icyo gihe aje abana n'uwamwemeye wese, kuko Yesu Kirisito yaravuze ngo abamwemeye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Kuba abana b'Imana. Semeni amen. Nyuma yo kuba abana b'Imana, Yohana Mubatiza aravuga ngo: "Njyewe Yohana ndimo ndaza mbabatizisha amazi." Semeni amen. Atukuse. Ngo ariko uzaza hanyuma uri inyuma yanje, we agiye kuzaza ababatirisha Umwuka Wera. Ese ni ukuvuga ngo ubu abakristo babayeho batabatijwe Mwuka Wera? Ese babatijwe n'Umwuka Wera, ubundi bakagombye kuba barangwa n'ubuhe buzima? Icya mbere ngira ngo mumenye kuko ijyanye n'Umwuka Wera, ndagira ngo mumenye ko ikintu cyose kigira izina ku isi, ikintu cyose kigira izina kigira n'amatwi yumva Umwuka Wera, cyangwa kigira amatwi yumva Imana. Yabivuze neza umushumba, yatubwiye ngo umurambo w'umwana bawubarayeho, kandi aravuga ngo umurambo burya ngo ujya wumva. Semeni amen. Uzeriya. Yo, haleluya! Atukuse. Kubera imbaraga za Mwuka Wera, aka kantu kuba kitwa akantu mukagaha izina, sinibuka izina ryako, agaturisho abandi. Impamvu ni uko buriya Ibinyarwanda biratandukanye, biterwa n'akarere. Mvuye hano mu Ruhengeri, urumva nari agronome, mvugana n'abaturage benshi cyane. Noneho ngiye muri banke, n'ubundi ntangira gukomeza kuvugana n'abaturage, ariko nahuye n'Ibinyarwanda bitandukanye, nasigara mvuga ntibumve, nsanga nabaye umukiga ntabizi. Kubera uwa ni ukuvuga ngo ushobora kuvuga aka kantu mu izina runaka, ugasanga ataryo bagita. Reka mvuge ngo aka gatuti kuba kagira izina, munyumve neza, kuba kagira izina kagira n'amatwi yumva Imana. Ibi nta kindi kibikora, ni imbaraga za Mwuka Wera. Haleluya. Niyo mpamvu abanyamasengesho bajya bavuga ngo bri elakota zambia Rova zanguguya ngambo, amana to kaesa la. shingiza vanza kiki ya tonzi Osae. awiningiza vamva amiyatota Junalare ki mere daloge. Barangiza bakagategeka, bakakabwira ngo: "Imuka, imuka, uva ugenda." Ibyo bateza bakabibwira ngo: "Imuka mu izina rya Yesu, imuka, ngwino," bikaza. Nibyo. Tuvuge ngo haleluya. Atukuse. Niyo mpamvu yabashaga gutegeka imvura, akayibwira ngo: "Ndaguhagaritse." Kuba gusa imvura igira izina, biyihesha kumva ububasha bwo kumva Imana kubera imbaraga za Mwuka Wera. Nibyo. Yo, haleluya! Nta kintu na kimwe kigira izina kitabasha kumva Imana kubera imbaraga z'Umwuka Wera. Umwuka Wera abasha kuganiriza intebe wicayeho. Umwuka Wera ajya abasha gutegeka ikitagira amatwi abantu basanzwe bazi ko kigira amatwi. Amen, amen. Iyo ni impamvu ya mbere igomba gutuma tubana n'Umwuka Wera, kubera yuko nta na kimwe gihari, ntacyo, nta na kimwe kirimo kigutera muri ibi bihe udashobora gutegeka ukoresheje ijambo ry'Imana cyangwa ukoresha Umwuka Wera, kubera yuko gifite amatwi, kuba gifite izina. Mama wanjye nanamubonye, karibu, Imana iguhe umugisha cyane. Tuvuge ngo haleluya, Haleluya. Ngira ngo nashimye Imana ataraza. Twakomeza icya kabiri. Iyo Umwuka Wera ahageze ahindura ibi bintu, ngira ngo mwumve bitatu. Iyo Umwuka Wera aje ukabona arahageze, ahindura ibi bintu bitatu. Icya mbere, ahindura umuntu. Iyo Umwuka Wera ahageze ahindura ibi bintu bitatu. Icya mbere, ahindura umuntu. Kabiri, ahantu. Gatatu, ibintu. Yo, haleluya. Iyo Mwuka Wera ageze mu rusengero nkuru nguru, mukemera akaza akaba ari we uganza, akaba ari we uyobora urusengero, ikintu cya mbere ajya yinjiramo agahindura abantu. Abantu akagenda bahindura, akagenda akora ku mitima yabo. Ndaza kuvuga uburyo ajya aganira nabo. Akaza akabanza agahindura abantu, akajya bakura ku mwanya umwe abashyira ku wundi, kuko ijambo ry'Imana ryambwiye ngo azaza, ngo nahagera ikintu cya mbere ngo azabasobanurira ibyo nababwiye byose. Icya kabiri aravuga ngo Mwuka Wera azajya abibutsa. Semeni, amena. Tukuze. Niwe ufite ububasha bwo guhindura abantu iyo ahageze. Icya kabiri ajya ahindura ibintu. Niwe ureba mu nda y'ingumba akavuga ngo akabonayo shanga rikomeye. Niwe ureba mu nda y'ingumba. Ezekiyeli ngo yari mu mwuka, yari mu mwuka ngo aramanuka asanga ahantu hari amagufwa, iramwereka ngo arangize ayo magambo mwarasomye, yarangiza ikamubwira ngo se wohanurira aya magufwa akongera akabaho. Ijambo ry'Imana twasomye riravuga ngo mpanura uko mpawe, mpanura uko mpawe. Nibyo. Amaze guhanura uko ahawe, ibintu birahinduka. Ibyari amagufwa bihinduka abantu, kubera ko Umwuka Wera yarahageze. Umwuka Wera yahageze. Avanza ya pantakati ya zomvasi. Preka. Arsa vigo de zonde la guerre. Hallelujah. Preka zonge la sa fisiolika. Hanura ibyawe, hanura wizeye, birongera bibe. Hanura yo. Hanura ibyawe, hanura wizeye, birongera bibe. Hanura ibyawe, hanura wizeye, birongera bibe. Tuzamure ibiganza tuvuge ngo haleluya. Wanyemerera nawe n'ibimana gutije amaboko ukaza ukavuga ngo haleluya. Koresha ijwi ryawe uvuge ngo haleluya. Haleluya. Umurongo wa 20, umurongo wa karindwi w'igitabo cya Ezekiyeli muri cya gice cya 37, aravuga ngo nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura. Umurongo wa 7, habaho guhinda, icyo ni kimwe. Mbona isi itigita, amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryayo. Mwuka yarahageze. Kanihute kubera ko mfite ibintu 10 na bingahe. Twagiye tuvuge ngo haleluya. Atukuzwe milele. Icya gatatu singisobanura kubera impamvu yo kuba nakivuzeho haruguru. Iyo ahageze mubana mu buryo buri permanent, mu buryo buhoraho. Nabisobanuye, murabana kuko iyo mubatijwemo ntiwongere gusubira mu cyaha. Murabana. Icya kane ngira ngo mvugeho gatoya ni imibanire y'umwuka umwuka wera n'umuntu. Semeni amena. Amen. Icya kane ngira ngo abantu twongere twibutsanye ni imibanire ya mwuka wera n'umwana w'umuntu. Mureke mbabwire uko umwuka wera abana n'umuntu w'umukristo wemeye kujya agendana nawe. Umwuka wera ubana n'umuntu nk'uko umugore abana n'umwana atwite mu nda. Umwuka wera aba muri twe, ntagaragara, aba muri twe tukabana. Impamvu tuvuga ko abana n'umugore, abana n'umuntu nk'uko umugore abana n'umwana atwite mu nda, ni ibi bintu bikurikira. Icya mbere, baganira ntawe ubumva. Sinzi niba murimo munyumva, murimo muranyumva namwe? Yego. Icya mbere kigaragaza ko abana nk'uko umugore abana n'umwana atwite mu nda, bajya baganira biherereye, baganira nta muntu ubumva. Njye sindatwita, sinzi ko nzanatwita, ariko nta nubwo mbitegereje, kuko hari uw'Imana yabihaye kugira ngo ajye atwita abyare, bitwa abacu, bitwe n'abanje kandi ntatwite. Ariko nabonye uburyo mutwita mwa babyeyi mwe babakomeye amashyi ko mukora igikorwa gikomeye, mukatwihanganira amezi 9 mutwite. Kamera mzee, amezi 9 mutwite. Iyo atwite azaganira n'uruhinja. Abahanga bagaragaza neza ko imivukire y'umwana ndetse n'uburyo n'ubushobozi avukana ndetse n'imico n'ibindi nyina bimuha akenshi igihe amutwite, hakaba ibindi asigara amuha amurera, ariko hari ibyo amuha atwite, kandi yarangiza akamwonsa, kandi akamwonsa twe tutareba, akamugaburira, yarangiza akabaho, akamunyweraho icyayi gishushe, ariko ntagire gute, ntaje, akamunyweraho ibikonje ntagire icyaba, kubera yuko afite uko bagomba kubana. Tuzamure ibiganza tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Icya kabiri kigaragaza ko ari ubwo buryo babana, azagira ibyo amubuza, azagira ibyo amubuza. Ntushobora gusobanura kubana n'umwuka wera ataragira ibyo akubuza. Nibyo. Ntushobora kubana n'umwuka wera ataragira ibyo akubuza. Iyo umugore atwite umwana uri mu nda bajya baganira, barangiza kuganira akamubwira ngo guhera none inyama ntuzongere, njyewe ubu umbona mu nda yawe, njyewe inzoka y'inyama ndayanze, nta nyama nshaka. Undi ugasanga yamubwiye ngo indagara nizo ndashaka, undi akamubwira ngo ntukajye urya umugati, undi akamubwira ngo ntukajye ugenda ahantu hameze, undi akamubwira umwana mu nda inda utwite buri gihe igira ibyo igutegeka, ikagira ibyo ikubuza. Mwuka wera nubwo buryo tubanamo. Mwuka wera iyo yakugezemo agira ibyo akubuza, aza kubwira ngo iki ngiki ntabwo ari icy'umukristo, iki si iki, ntabwo ari uko tugomba kwicara dusenga, dore uburyo tugomba gusengamo, dore uburyo bahamagara Imana, dore uburyo babana n'Imana, dore uburyo bakorana n'Imana, dore uburyo bavugana n'Imana. Akagira uburyo abanamo nawe, akagira ibyo ahagarika. Haleluya. Haleluya. Umwuka wera aganira n'umuntu ntitwumve ibyo baganira, ahubwo dore icyo tuzatumenya, tuzatumenya imyanzuro bafashe. Sinzi niba munyumvise, tujya tumenya gusa imyanzuro bafashe. Mwuka wera ajya gusanga nijoro akakuganiriza akakubwira ngo ariya magambo wavuze ntabwo akwiriye, mukarara mupapana, mukarara muhangana, akakubwira ngo biriya bintu wabwiye mama pasiteri ntibyari bikwiriye. Ukamubwira ngo ariko nawe yari yakabije, ngo urumva nawe, ngo buriya ngo ntabwo ririya jambo ryari ry'umumama pasiteri, ngo urumva. Akakuganiriza, akakubwira ngo: "Ese ntiwemera iki?" Ukavuga ngo: "Iki ndacemera." Akakwanga ngo: "Se ikico ntucemera?" Ati: "Naco ndacemera." "Ntiwemera ko aha Ati: "Aho naho ndahemera." Fata umwanya uzagenda uje kugira gute? Kumusaba imbabazi. Twebwe ntitujya twumva ibyo baganira, ahubwo tujya tubona imyanzuro bafashe. Noneho mu gitondo umuntu azazinduka aza kugusomera imyanzuro bafashe, we na Mwuka Wera uba muri we. Akazinduka, mushatse mwayakoma cyane, akazinduka. Reka nihute. Akazinduka akakubwira ngo: "Narije kukubwira ngo mbabarira, ejo twarahuye ntitwavugana neza." Ariko ibyo bintu biracyabaho, birakwiriye. Bitariho ntabwo twaba turi abakristo. Birakwiriye ku muntu ushaka gusabana n'Imana. Mushumba, agomba kuba yiyejeje. Dushobora gusabana n'Imana utiyejeje, kubera ko yaranditse mu gitabo, ngira ngo ni icy'Abalewi, aravuga ngo: "Mubabere kuko nanjye ndi uwera." Nibyo. Yego, mubabere kuko nanjye ndi uwera. Ntibishoboka ko twasabanaga tudahuje. Birasaba kuba uwera nk'uko nanjye ndi uwera, tukabona gusabana. Noneho rero iyo habaye icyo kintu cyo kuba watera intambwe ukiyeza, Umwuka Wera arishima, yarangiza akavuga ngo: "Imyanzuro twafashe avuye kuyisoma." Muri ihangana ndakoresha aya materme, ngira ngo ni ukumenyera inkiko. Ni imyanzuro bafashe bagasoma. Imana yarakoze, Imana yarakoze, Imana yarakoze. Gatanu, Umwuka Wera ahindura umuntu uko mu ijuru bamushaka, kubera yuko ari we uzi ibyo mu ijuru bakunda. Ese ibi bintu ndimo ndavuga niko njye nkunda kubwiriza, mba mfite ibintu ngomba kuvugaho. Sawa, tuvuge ngo haleluya. Icya gatanu kigomba gutuma tugumana n'Umwuka: niwe wenyine ufite imbaraga zo guhindura umuntu uko mu ijuru babishaka, kubera yuko Umwuka Wera ari we uzi mu ijuru ibyo bakunda. Naba mbivuze neza? Noneho niwe wenyine, Umwuka Wera, ugira imbaraga zihindura umuntu, zikamuhindura uko mu ijuru bamushaka n'uko mu ijuru bifuza ko aba, kubera ko Mwuka Wera ari we wenyine, tuvuge ngo haleluya, wenyine uzi ibyo mu ijuru bakunda, ndetse n'umuntu mu ijuru bifuza ni Umwuka Wera umuzi. Tuvuge ngo haleluya. Hari igihe rero abantu batitiriza gusa: "Mana mpindura, Mana mpindura, Mana mpindura, Mana mpindura, Mana mpindura, Mana mpindura." Ese iguhindure gute? Iguhindure? Eske Umwuka Wera muri kumwe? Wakiriye Umwuka Wera mu buryo Umwuka Wera yabasha kukubwira uburyo ushaka ugomba guhindukamo? Ndihuse. Gatandatu, Haleluya. Niwo twumvira ibyo mu ijuru batugambiriraho ndetse banatuvugaho. Tuvuge ngo haleluya. Atukuze. Mu ijuru bafite imigambi myiza kuri twe. Yeremiya we yaranditse aravuga ngo: "Nzi ibyo nibwira kubagirira." 29, aravuga ngo 11: "Nzi ibyo nibwira kubagirira, ntabwo ari iki?" Ari bibi. Ahubwo ni byiza, kugira ngo mbareme umutima w'ibizaza hanyuma. Tuvuge ngo haleluya. Atukuze. Ibyo bibwira kutugirira mu ijuru, utabana n'Umwuka Wera ntabwo ushobora kubimenya. Nibyo. Impamvu ubona abantu bashaka gukomeza gusaba no gusabiriza Imana, iri jambo ryamfashije, ndakomeza ndigarukeho kuko iryo jambo natwe iwacu dutindaho cyane, ryo kugira ngo abantu bamenye Imana. Ese ubu iri jambo ndarigeraho? Twazamura ibiganza tukavuga ngo haleluya. Atukuze. Ndi muri gereza nongeye kumenya Imana ngomba kwizera, nkayubaha, nkayikorera, nkayinambaho, ngasabana nayo mu gihe batarimo bandekura. Mwaba munyumvise? Hari igihe tubaho tukizera Imana kubera yuko duhora tuyibwira. Mwumve Imana nabanaga nayo mbere. Nabanaga n'Imana mbwira ngo ndambiwe akazi ko ku murenge n'akazi ko ku karere. Uzi ko nakoze ku karere, nakoze no ku murenge, nakoze ku murenge, nakoze no ku karere. Ndambiwe akazi ko ku karere, ndashaka akandi kazi kubera yuko njyewe nkifuza kandi nkaba ndi umwana wawe, kandi tukazabana nawe, kandi nkakomeza nkagukiranukira ku cacumi. Tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. Yarangiza Imana ikabikora gutyo, bwacya nkayibwira ngo aya mafaranga ntahagije, ndagusaba banyongera amafaranga, bampe promotion, kuko nanjye nza ngukiranukira ku cacumi, ubikore. Ikabikora. Muri iriya myaka mpura n'Imana ndimo mbwira ngo Mana nkura muri gereza, igaceceka. Niga kubana n'Imana itarimo ikora ibyo nisaba, sabwa kwizera ibyo ishaka kubera yuko ariyo yandemye kandi ikaba ariyo ifite ubuzima bwanje. Nibyo. Noneho nongera kongera kwibaza hejuru y'Imana tuzabana mu bwami bw'ijuru. Noneho ndibaza ngo ese gufungwa no kudafungwa, mwebwe abari badafunze nanje ufunze, ese ijuru narigiye kure cyangwa ndi hafi yaryo? Ese abasigaye bari hafi y'ijuru kundusha cyangwa njewe ndi hafi yaryo? Ese ninde wabuzwa n'ijuru kubera yuko ari ahangaha? Sanga ntawe, sanga ntabwo nagiye kure y'ijuru. Ndavuga ngo nakwizeye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje kugira ngo tuzabane mu bwami bw'ijuru. Nunkura ahangaha none ndakwizeye, nunkura aha ejo ndakwizeye, nunkura aha nyuma y'imyaka ndakwizeye, nuramuka undenganuye ndakwizera, nutandenganura nkarengana ndakwizeye. Mbega ibihe, mbega ibihe. Uyu munsi naje kubasura, ntabwo ni iyo mbaho ubuhamya gusa, ariko nzagira ikindi gihe. Usibanganya amateka Mana, niwe utwumvira ibyo mu ijuru bavuga. Umwuka wera niwe ujya utega amatwi akaza kutubwira. Karindwi, niwe utwemeza abo turi bo by'ukuri, kuko avuga ukuri. Tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. Twongere haleluya. Atukuzwe. Twongere haleluya. Hallelujah. Twongere haleluya. Hallelujah. Amahoro Yesu atanga aduha kurenga ibibazo tukabibona ibitariho tukagendera mu ntsinzi. Amahoro, amahoro Yesu atanga aduha, aduha, aduha kurenga ibibazo tukabibona ibitariho tukagendera mu ntsinzi. Amahoro Yesu atanga aduha kurenga ibibazo tukabibona ibitariho tukagendera mu ntsinzi. Abizera Imana bari hano tuzamura ibiganza. Atukuzwe. Hallelujah. Twese tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. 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 Nari ngeze ku kintu kivuga ngo umwuka wera niwe wenyine ubasha kuvuga ukuri, niwe mubana akakubwira uriwe nyawe. Tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. Umwuka wera ubundi afatwa nk'indorerwamo, afatwa nka miruwari. Tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. Buriya muri iyi si ya rurema, mugende mubimenye, nta kintu na kimwe kigira ukuri nka miruwari, indorerwamo. Indorerwamo, indorerwamo. Aranyihanganira muzehe, sinshobora kuyireberamo ngo nsange mfite izuru nk'irya muzehe, Kandi nawe ntiyayireberamo ngo asanga afite izuru nk'iryanje, kandi ntabwo yakwireberamo ngo abure izi mvi. Birumvikanye ra? Ni ukuvuga ngo iki, iyo urebye mu ndorerwamo, mwa bakobwa mwe, muza mubona nde? Ni wowe nyawe izikubwira ngo dore impanga, dore ikakubwira ngo hano iryinyo ryarakutse, ikakubwira ngo ahangaha uri muri siga mukorogo, dore urimo uragenda uhinduka. Miroir bikwereka neza, indorerwamo ukifata. Ntushobora, mureka mbabwire, ntabwo ushobora kuyiha ruswa indorerwamo. Ntushobora kuyibwira ngo unyereke undi muntu udasa nanje, ntushobora kuyibwira ngo ungire mwiza, ntushobora kuyibwira ngo ungire munini. Ni ukuvuga ngo igihe cyose nirebye njyewe nsanga ari uku ngana. Nta munsi n'umwe nzasanga ngana na mushumba hariya, oya. Ndareba ngahita nsanga ni uku ngana, nagaruka ku mugoroba ngasanga ni uku ngana. Indorerwamo itanga ukuri. Nibyo. Tuvuga ngo haleluya. Haleluya. Yo, dore icyo nkundira Mwuka Wera rero. Tuvuga ngo haleluya. Atukuzwe. Mwuka Wera mukundira ko iyo muganiriye ntabwo aza gushekerera nka mama. Oya, ababyeyi bazavuga ngo inana yanjye habe n'iyo cyaba icana ari kibi cyane, sibyo? Ari icawe. Hari umugabo bamubwiye ngo ari kuriya mugabo ni umugome ba, ngo ari kuriya mugabo n'umugore ngo ni abagome cyane. Ngira ngo hari ikindi kintu bamukoreye, ngo urebe ngo abantu ngo abantu kweri ngo bakwibyarira umwana usa kuriya. Ni ukuvuga ngo bari bafite umwana mwiza wabo, ariko uwo mugabo iwe areba ko ari mubi. Sico bisobanuye? Yego. Uwo mugabo we arimo nganiriza, ni ukuvuga ngo yageze areba uwo mwana akabona ni mubi, yarangiza akanga ngo ari ku Mana, ngo ariko aba bantu ngo ni ba gito, ngo aba bantu ngo nabo ni abagome, ngo umuntu ngo umugore ngo babi, ngo bibyariye umwana ngo wabo ngo atari uw'abandi, ngo bakabyara umwana usa kuriya, bari kubyara usa atandukanye nabo. Nashakaga kuvuga iki? Umubyeyi aza aterura icana kibi, wowe habona ari kibi cyane, akaba akomeza avuga ngo no no, inyana yanjye ibebe igagaja ajaja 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 ajaja, akaba akomeza avuga ngo ariko ngo noneho ntazarara, ngo bazamamukwa, ngo umukobwa jana we, ngo umukobwa ja, ngo uyu noneho bazamamukwa, ngo atararuha, ngo ndagira ngo kirimo atangira kwiga, ngo bazamamutwara. Akaba akomeza agatembe. Si uko muzamutugira? Si uko mama we? Ay, mama jya jya jya. Mwuka Wera ndamukunda. Tuvuge ngo haleluya. Pa kero vangelo localisé de CV. Mwuka Wera muzamuhuza amaso akakubwira ngo uri umusambanyi, mwavugana akakubwira ngo uri umurozi, mwavugana iwe akakubwira ngo uri umurenganyi, uri umuhemu. Kayo fekero na Zibo ya kati ya zambo. Jenjela ina. Awiningiza vanzi ya buntu. Reka Kristo eme ya sambo. Rote. Ntashobora, ntabwo ashobora kurya imboga. Niko bageze bavuga ahantu twabaga ngo bariye imboga, ni ukuvuga ngo aba yariye ruswa. Ntabwo ashobora, ntushobora kumwinginga, ntushobora no kuza. Hari abantu uzi ubona nyine mukaganira, ariko akaza ashyiramo cene wanyu akakubwira ngo hari ibintu. Buriya niyo mpamvu nanga kuba umushumba wawundi uhembwa n'itorero iteka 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 iteka, ukaba biriya bintu ndabitinya. Buri gihe mpora numva nifuza kwibera umushumba ufite ububasha bwo kuvuga ukuri, kugira ngo ejo ntazakubwira ukuri ukanyima amaturo. Kubera iki rero? Ntabwo mvuze ko abashumba batavuga ukuri, ahubwo bifuza kukuvuga mu buryo badakomeretsa, tudakomeretsa abakirisitu. Uzi umubwira ngo muri iyi minsi ntabwo murimo mwitwara neza, ngo mwagerageza mukagerageza mugahindura, Mwuka uko azavuga. Mwuka azavuga ngo wibye bamugana urya mugabo ngo bari mu kubishekera, bakavuga ngo ni ubujura, ngo kandi ari umwibye. Mwuka Wera akubwira ngo wibye hariya hantu, uriya muntu wamurenganyije, ariya mafaranga watwaye ntiyari ayawe, biriya ntibyari ibyawe. Akabivuga mu mazina yabyo kandi akabivuga yeruye. Kubera yuko avuga ukuri. Niyo mpamvu namugereranyije na miroir. Ndavuga ngo ameze nk'indorerwamo, kubera ko miroir, indorerwamo, iyo uyirebye, iyo nirebeyeho yanyeretse, izi kwereka, ikakubwira ngo ntiwashokoje, ikakubwira ngo dore usa nawe. Twakomera Imana amashyi. Atukuzwe milele. Icya munane, nizo mbaraga zonyine zinesha kamere zacu. Nizo mbaraga zonyine zinesha kamere yacu. Kiriya cyo hejuru, muzasome Abaroma igice cya 8, umurongo wa 26. Hano munyemere nsome umurongo wa 13. Turavuga ngo kuko niba mukurikiza ibya kamere by'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Tuvuge ngo haleluya. Atukuzwe. Twese haleluya. Haleluya. Sinzi impamvu numva nifuza gusa ko dusenga. Tanga la dino fageno la. Ingeso za kamere zacu nta kindi kintu cyazica. Amen, amen. Atukuzwe. Yaranabyanditse, Pawulo yandikira Abagalatiya arababwira ngo muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Ngo kuko ngo ibyo kamere irarikira ngo bihabanye cyane n'iby'umwuka. Ushaka guca kamere ikurimo, uragomba kwemera ko umwuka wera kuyobora. Nicyo kintu cyadufasha. Numvise mpatwa kuvuga icyanyuma, ndabifite ibindi narangiza ngasenga. Icyanyuma, umwuka wera niyo mababa azatugurutsa tuja gusanganira Yesu Kristo mu kirere. Niyo mababa. Abaroma igice cya 8, umurongo wa 11 uravuga ngo ariko niba umwuka wiyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo. Pastor, ngwino usenge Imana. Maotola fegeni la rite de sofagela. Ai amahoro Yesu atanga aduha kurenga ibibazo, tukabibona nk'ibitariho, tukagendera mu butsinzi. Amahoro Yesu atanga aduha kurenga ibibazo, tukabibona ibitariho. Ha! Tange! Zolo la hila hu. Shumla halo. Amahoro Yesu atanga. Amahoro Yesu atanga, amahoro ujya wumva mu mutima, eh? Amahoro ujya wumva mu mutima. Tuvuge amen. Amen. Iyo ijambo ry'Imana rivugwa.